Ari ibyo ngibyo, nta kibazo. Igere wega icyo ushaka. Nta bindi. Wakibona, nta bindi si. Gusa ikintu nshaka, ndashaka ko ibi turi kureba tubikorana njye nawe. Wow, bega hano bano bantu bari mu rukundo, umva bimbabaje kiriya gikoryi cy'umuhungu. Ikibundi kuki kiba kimpfusha ubusa? Icyo kibona ndi mubi akiza mu baturage. Mbega agafilime keza! Hano abantu bazi gukina pe. Nkunda ibintu bari kujya mu rukundo neza, kumva ubushakariza icyatsi ndi guhamagara kiriya gikozi, ntabwo cyakemera kuza tukareba ibintu cyigize aho ukamuhamagara. Kandi ubu kikarebye nshobora kugifatisha wenda cyakabona muri abo baturage undi papa yamukuye, cyangwa yagikuye, ashobora kuba yaragikuye nka za Nyamagabe, nk'aho hantu nyine wenda niho baturuka, ariko adakora niwe mwiza. Banzamufatisha nyine ubwo agenda yanga gake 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 gake, bizagenda biza gake gake. Kamuhamagare turebane. Kado, Kado, Kadogo! Gusa kiriya noneho kijya cyumva mbese umumagaye inshuro mirongo ingahe nibwo kibasha kumva? Cyamatwi cyarasize iwabo kijya kuza. Kadogo gatinde, noneho kinyumvisha ntabwo yaba cyemeye, sinzi yakemera no kuza. Kadogo chéri, Kadogo chéri! Karame. Si ubwo waje nkakubwira sha. Ndaje, ndaje. Banguka. Nari mbitabye. Zicara. Nicare? Icara nyine, ndi kureba agafilime keza nawe ukunda. Uri kuri agafilimi najyaga byumva ndi mu cyaro. Icara. Ngo Turebe. ngo ni mu Keza, kigo. keza. Ni keza. Cyane. Ngo barebaga agafilimi. Yego, muri kuri agafilimi. Nese iki kintu ni televiziyo? Biremeye gukoraho? Koraho, nta kibazo. Uzi ko ari televiziyo yo mu mujyi we? Na twebwe mu Ntabwo cyaro. yari televiziyo. Hari umukire mu cyaro twari duturanye, yari afite televiziyo ariko ntabwo ari imeze uku nguku. Yari afite ikintu cy'ikirombo ukuntu. Ntabwo ari nk'iriya se bihari? Ariko kiriya iyi mijya kumera nk'iya B-box, kuko mu rugo twe dufite uducanisha nyine bya bintu bya B-box. Ariko kiriya cyo ni kinini cyane. Ni kinini cyane, ariko aka ngaka ndabona ari keza. Shaka ni keza. Iyo bayita mashini. Mashine niyo nyayo. Imwe yogosha se? Ubundi twebwe imwe yogosha niyo tuzi bita mashine. Ese mbabona ubwisukura iwanyu ni? Iwacu ni Ngoma mu murenge wa Gisaka. Hamwe baroga? Ariko ntimukadusebye nawe, ubwo ngubwo muba muri mu mujyi muvuga ngo turaroga, ntabwo bakiroga. Uzi ibitoki bihaba? Ni gute umuhungu mwiza nkawe avuka ahantu hari? Ese kuhavuka ni icyaha? Ese ko mwanga ubundi? Uzi imyumbati ihaba? Uzi ibitoki? Imyumbati. Utanabinyibutsa agiye ukazatuma ejo nisubirirayo. Wagiye. Ariko shayi, nawe mu mujyi nawe mubayeho neza. Nzi nyine waje nyine. Reba nk'aka kantu. Eba, nyine turebere filime, urabona iyi filime sitaba ari nziza? Reba urukundo rurimo. Yesu we! Nese ko bakora naho cyane? Kureba n'ikambere. Ako Idahari. sha ni keza. Ni nziza nyine. Ahubwo se ubundi ko wagiye kureba nyegera, ubundi uri kureba neza? Oya, none hano se hari icyo bitwaye? Ese ubwo ntabwo uri kureba wihengereza? Nyegera urebe neza. None ndumva ngewe hano nta kibazo, ndimo ndabireba neza. Yesu we, dore aramusomye. None? Yego ko Mana yanjye. Ibise bibaho. Rwangoma. Aramuteruye. Yesu we, dore ahise amuterura. Yewe, ese kumwe namujya gusa ni weho? Nzabona ari njyewe. Wasanga ari w'abanyamugi, sinjya ngiye, sinjya amenya ibyabo. Wasanga ari nawe urimo hano muri Ntabwo televiziyo. ari njye, ngaha turebere kandi ugabanya. Wasanga bagiye muri televiziyo. None se si wanyegereye ubundi ubu? Dore Yesu we, dore ibintu bakoze. Ndetse hari ibirenze bakoze. Ugabanya ubudage, ubundi uzaba umunyamujyi gute ugifite ubudage nk'ubwo ngubwo? Mana yanjye, njye yego kuma oya, njye bino biri kuntera isoni pe. Ese hano nta biteye isoni biri? Basi reka nirebe hirya nibiza kurangira, ubwire nzi ndebe ibindi. Twe tumenyere za filimi zimwe barwana umuntu. Ibi ni Mbese aha ngaha turareba nawe ushaka kuzarwana nande? Njye ibi ngibi simbimenyereye rwose, ni ubwa Filime mbere y'urukundo niyo nziza nyine, ituma wumva, Yego, cyakoze murasa, ewa murasa ahantu hose. Uzi ko yambaye n'akajipo? Yesu we, uzi kumenya ari wowe? Oya, ntabwo ari njye ariko. Ubundi twe tumenyere za filimi akubita umuntu mugira agahita apfa cyangwa akamurasa. Ni ukuri reba narimo arakora pe. Ubundi twebwe mu cyaro twaraga za filimi zimwe umuntu umwe agahita agwa hasi. Jackie Chan, wowe uramuzi? Uzi ikabutura noneho mu bisheke we rambura, uramuzi? Ubundi yagenda ajyaga kwiga, jyewe bari bagiye no kuzanyirukana, najya kwiga nagira ahantu bogoshe ngahita ndumva ko bakubita umuntu ngamwishe, ngahita nikwamira, ngahita nirebera bwasha nike bakanayitwara, nahita nza noneho nanga amakuru muri karitsiye. Ariko uriya ni mwe abantu bamureba gusa. Uzakubita nk'abantu bangahe ko wabirebye? Uzi we ibintu nsigaye nzi? Shobora we ntabwo ubizi, ariko nyine we ntabwo nakuta ko uri umwana wa bosi, ariko uba uri unyiyongoje nawe. Nanjye turebe iyi ngiyi niyo nziza. Izi se? Oh, izi Umva, uyirebye uyitayeho ni nziza. Washyizemo se ka Jackie Chan basi tukireba? Cyane, ibyo ni ibiki? Uzi wera mu bice cyangwa? Ngaho ngwino nkubwire, kandi gusaza aho ngaho ibyo ni ibiki urimo? Niba nzi ibintu byinshi uzabibona nabwo. Wabakubita. Ubundi se wazambwira bosi ngo yandara hafi igipangu kuko akanyuza n'umushahara? None se urumva ushaka kujya urara? Abajura yambwa akaba yiziritse. Njyewe nkakwereka, njyewe mva, njyewe nakubita umuntu ugira ngo ibintu byinshi barambu ba Jackie Chan uzi kuba wabibonye ukuntu nzi ibintu? Nabibonye. Uzavuganire kwa bosi ama akandi kazi ko kujya ndara ku gipangu. Ngaho ngaho nyine nabibonye. Ibintu bamureba. Turebe nyine, nabyo uzabikunda. None se ibyo ngibyo utarabireba barabikunda? Ariko njyewe ntabwo mbimenyereye rwose bwo. Nyine nabyo uzabimenyera nyine. Ngiye rwose ndi bwigendere nibikomeza gutya. Nimba udashyizemo Jackie Chan, ngiye ndi bwigendere. Jackie ubwo urabona yangerera muri mashini gusa. Ikintu nshaka, ndashaka ko ibi turi kureba tubikorana njye nawe. Yesu we, ntabwo nabyishyura. Gusa njye nabishobora. Nese urabona uyu mutipe akurusha iki? Ntabwo njyewe nimenye bya byo kwikutira ingumi, imigeri, ibi ntabwo. Nyine ibiriya wabisize mu cyaro, bisige mu cyaro, waje mu mujyi. Ese hano waje kurwana mu mujyi? Nese no mu mujyi bigenda? Ni uko bimera, ushobora kuba mu mujyi ukora bino nyine, jya ugabanya. Ngo tukabikorana? Eh. Yibaba we, yibaba we, ibaze nabikoranye n'umwana wa boss. Ibaze boss aje noneho agasanga turi kubikorana. None se? Asi kugira ngo nzabure akazi koko? Ntabwo wabura, ahubwo nuzana ubudage uzatuma njye gusa mbwiye papa ntiyahita kwirukana nunzana ubudage. Maze n'ubu byanteye isoni, mana we. Isoni se ziki? Gusa wambaye akabiso. Ngiki? Akabiso. Reka reka, ibyo ngibyo noneho byo simbizi. Ndaturutse. Yego, akabizu. Akabizu nyine. Ibyo se ni ibiki? Azundi kandi bakwita ngo iki? Ngiye banyita muvandimwe. Wandi kumwe wandeze? Njye niko banyita, muvandimwe w'umuvandimwe. Niko bakwita? Ngambwira wowe uko witwa, nshaka izina ryawe, nawe nshaka uko bakwita. Banyita muvandimwe, nkanitwa muvandimwe. Mbese ubwo ntabwo ubyumva? Nta rindi zina ugira? Ese umuntu yakwita izina utagira? Nyine nitwa muvandimwe, mbese ubwo hari ibindi? Ngayigera hino muvandimwe, yizere ngwino. Nzi aho ngaho se nkora iki? Keretse nuzumye ubwo ngubwo nabonye aho ngaho wagira ngo nta nubwo nzi ukuntu barwira iyo filime byawe ureba. Nimba uzi ko yashyiramo agakubita, umubwire jyewe nzi. Iga zino filime nizo zigezweho. Ah, kareka, njye ntabwo naza aho ngaho rwose. Filime byawe uba ureba uretse ibya cyangwa ibya Junior Giti, ariko wowe urabazi ukuntu basobanuraga n'ubu ngubu, kandi utabashyizemo ngiye ngo barebe baracyasobanura n'ubu ngubu, kandi barabikora neza. Njye ntabwo wanzana ibyo filime byawe, kare, keretse n'urufunga. Nakubwiye ngo ndashaka ko dukora nk'ibi bari gukora, wakegeye hino nkakubwira. Ese undi ubona ndi mubi? Ese undi ubona ndi mubi? Si waje, ngwino ariko. Kumwe se uhindukirijwe ndeba kiriya kintu bagita aya bakita ngo mashini. Apo nubundi gitego kirimo ibifilimi bibi. Nubundi gite twiganire basi nambwe urabura kumbwira ngo ejo uzanembereze basi ujyane handi ku kibuga cy'umupira berekana umupira hakinira amakipe, najya kwirebera n'agapira dore nako ndagakunda, cyangwa se unjyana ahantu basobanura agasobanuye ukaza unyereka wibwira. Ubundi ngiye nshaka kugira ngo duturanye basi. Uzi ko kuva nagera hano ntarasohoka igipangu? Waje kubarura. Ese ubwo ngibyo biragoye kujyana. Se wakegeye hino ubundi kari cyo nshaka. Niyo mpamvu se windukirishijwe gutyo? Nimba ari ibyo ngibyo nashaka njye nakareka. Ngiye mbwira ngo uzanjyana kureba umupira basi cyangwa asobanuye. Nyine ngira nyine ibyo turabipanga wegeye hino ureba none se basi hano. Ibyo ngibyo nta kibazo. Egera wega icyo ushaka. Nta bindi. Wakibona nta bindi si wemeye icyo ushaka Aho wakibona. berekana umupira ni hehe? Ikindi nshaka kubanza kumenya ugenda umva ngo kuri stade ngo Amahoro. Aho niba ushaka wowe emera icyo ndi kugusaba wari kumva aho kureba umupira nzakujyanayo, aho basobanura filime yewe nushaka no kureba indege. Aho ngaho no ku kibuga cy'indege. Hose. Aho ngaho uzanjyana wowe. Ariko tubanza twumvikane, sabonye biriya bintu bari Ku kibuga gukora. cy'indege. Nyine sabonye biriya bintu bari gukora. Na Nyabugogo bandi bavuga ngo barategera. Ese ugabanyije amagambo hanze? Erega ntabwo. Aho hose aho ushaka hose nzahakujyana. Sabonye biriya bintu bari gukora, niwemera ko tubikorana, aho ushaka hose nzahakujyana, ndazana akaboko. Yinde biteze oya. Si umbwiye ko ushaka kureba filime? Iyi no ku kibuga cy'indege cy'umupira Nyabugogo nawe njya mumva sindahagera. None se baretse tugakora biriya bintu bari bari gukora, ubundi nkahakujyana. Ko bigoye. Siza. Ibaze nka boss aje. Bose si ibyo ni. Oya, boss uzi ko atanyiruka. Keretse mba kugusuhuza byo nta kibazo. Kunsuhuza se bakubwiye hano ko dusuhuza? Oya, nese ubwo abantu uri kunkoresha ni dore n'isoni ngiye mbona kare ibyo niwe ujyanamo kandi uratuma nisohokera. Hasi usohoka ugiye gukora iki? Gukoza. Ngiye kwiyogereza ibyombo n'amasaha aho nagiye. Amasaha tugabanya ibidajyayo. Ngiye yose mbaye ibyo ukomeje kunkoresha unanyereka biriya bifilimi byawe ndigendeye ibyo ntabwo. Usura. Ntose ura nyine reka njye ko uzi ariko amasaha ndageze. Ariko se amasaha ibyo ni ibiki bose se? Wicaje hano mu nzu uranyereka ibintu nk'ibi, reba biriya bifilimi byawe unyereka njye, reka nigendere, reka nigendere. Ncitsera ndi kiriya cyabaye giti ari akumufatisha bizamugora.